Yarararararara, ubu ngiye kugemura. Ewe, kugira inshuti nabyo ni byiza. Ubu se ku batafite, ubu ninde umugemuriye? Yewe, kinyoteri, ngira ubuntu koko ye. Ariko nanone kugemurira umuntu utariye ngo wumve ukuntu bimeze, nayo ni ikindi kibazo. Ko mvuye kuyagura hariya haruguru, bakamana ka cyayi ngo bumugemurire, ubu si koko kamanza numve da batazagira ngo ntamuroze, reka reka. Baba we, umva ikirindazi banyarwanda, iki ni ikirindazi ndakubwiye. Yamaye ubu pe, ubu ngubu nge numva inzara yanyishe, nkanga kwigurira akarindazi, ariko umuntu yagwara nkamugemurira ikirindazi kinini. Da ahubwo reka mpamagare kwa muganga mbabaza niba bamusezereye, wenda hari igihe byabyara amavuta. Ababa we, hari igihe byabyara amavuta nkicara nkakurira ibintu n'ubundi nanjye nabishakaga. Ababa we. Kamumakara da. Ah. Alo. Ni kwa muganga? Ni kinyoteri. None se muganga, nagira ngo nkubaze wa murwayi wacu mwamusezereye cyangwa ntabwo muramusezerera, ko nari ngiye kuza kugemura? Ariko se muga koko wakwihanganye ugakora uko ushoboye ukamusezerera pe, ukamusezerera aka kanya, wenda sinigwe nzi aho ngaho ko nta kwaba utafashije koko pe. Nari ngiye kumva nabireka, ariko nyine narinje, ariko nyine ndi kumva nashaka kuza nyine, ubwo ngubwo nyine ihangane, wenda ugerageze uko ushoboye umusezerere n'ubundi pe, ntabwo ushaka kugaruka aho ngaho pe, n'ibyo kugemura byabuze nyine, ihangane umusezerere ni ukuri. Yee, erega muganga, nawe urabizi ko mu minsi yashize nanjye narwariraga aho ngaho, amafaranga narayabahaye ni menshi. Rero ihangane umusezerere, noneho namara gutaha ninduhura nzakugurira akantu. None se muganga, igikoma ntakibuze, amandazi ndayabura, ubu se ubu namugemurira iki nafite ra? Reka reka, nta kintu ndi kurya, utagira ngo hari amandazi mfite yo kumugemurira, reka ntayo. Niba wumva wamusezerera muri sezerera atahe, n'ubundi erega yaba ari kwamarira ibinini. Ugiye kubikora? Ye, nanjye hari ahantu ngiye kujya guhinga, nta kundi bikora gutyo nyine, ubwo ngubwo ubwo ngiye kuba mutegereje nyine, wenda ndebe ko naza kumushigishira igikoma yatashye. Ntabwo nabura aho mwakira akadeni, reka mbe ngiyeyo, ntacyo turaza kuvugana mugabo, urakoze cyane. Ye, n'ikinyoteri humura, nanjye ninda kwivuza niba bari kumpa nari kuguha senyisa nta kibazo, nzakongera nzaguha 600, humura musezerere. Ye, sawa, urakoze cyane rwose. Abaganga ni nkamwe, abaganga ni nkamwe, umuntu abwira ngo umusezerere umurwayi mukamusezerera agataha. Ese se hari umuganga wigeze kwanga gusezerera umuntu, umuntu arasimbuka agwa igipangu arahanuka ahita apfa? Yaba rero umusezerera ngo hari igihe ajya asaraho, hari igihe yahanuka agahita apfa. Sawa, bikore nka gutyo. Sawa sawa. Kashakaho n'itimba nze nkwereke, ngiye kuguha nyoko. Baba we, nuko nuko. Baba we. Ubu se ubu ndanywera muri aka kanini, ndanywera mu gatoya, ariko kanywere mu kinini. Akaraka. Iki ni igiki se kandi? Ababa we. Yo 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 yo. Ye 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 ye. Kiriya gicucu wagira ngo cyashyizeho amajyane yo bahinze mu bifumbire z'imborera mwa. Ye baba we. Ay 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 ay. Ngiye kukurira ikintu cyitwa ikirindazi hano. Nabone ngiye kukugemurira ntabishaka. He baba we. Mwiriwe. Mwiriwe. Wa muntu buriya mu dukigo. Komera Kiyote. Ko mbona adashaka kutuvugisha. Wowe. Ariko mwiriwe. Amakuru. None se waduhaye mwa? Waduhaye? Awe. Banyarwanda we. Ibi nibyo bavuze byo kugira inshuti nziza. Ubu igitumye duca aho ngaho cyo. Dore ibi nibyo bavuga rero, ukuntu umuntu abaramukana umwaku. Ni guke. Mbese umuntu ararya akaba n'ikiragi. Nta runtu rwahirima rwapfa ngo mujye gushyingura runaka. Iki nicyo kibabaza umuntu rwose. Oya da. Ariko nubwo wapfa twagushyingura. Inshuti ni izi ngizi. Mwiriwe. Ntako itagize. Komera. Mwiriwe mwiriwe. Mukomere cyane. Oya twakomeye. Mwiriwe. Mwiriwe urasarukisi we. Ntabwo twahoze aha ngaha. Twari twagiye gutembera turiya. Numva nawe gusuhuza inyuma y'urugo rwacu, nkasi se aba bantu baje kwenda iki, nkasi se rero kanumva bari bo. Ntabwo nari marida. Uyu ni umubano bavuga. Mbega urabanye birarangiye. Urabanye none se ntabwo watuzimanira basi byibuze. Nta gakirida mufite ngo munize makanyuza amazi. Oya banza wumve ikibazo dufite. Waduhaye koko. Tugirire impuhwe, wihangane utugwaneho. Mbahiki. Mbahiki. Tubonye uri kunywa uri no kurya. Uri no kurya. Mpe kupe ejo heza uzigeze kure. Njyewe? Njye mubonye ndi kurya. Twabibonye wari uri kurya mpe. Njyewe? Wowe. Ndi kurya. Ni mbwa nani kurya iki? Wari uri kurya mpe kupe uri no kunywa. Ahubwo tujya kubona tubona urasinzira. Urigishirije muno, urarigita. Yanasinziye yararigisa. Ntabwo byumvikana. Hari ikintu mubonye ndi kurya njyewe, ndi no kunywa. Ni mu bandi. We yagiye. Ubu yagiye agira impuhwe ko. Ariko byibuze nta nubwo arabaho ibihe bigeze. Aratwihindutse nakatwigiye pe. Ariko Abanyarwanda murabesha mana we. Amazi ntabwo gakiri gahagande. Muri koga mucuramye. Ku buryo mumbeshya ngo ndi kurya, ndi kunywa. Turi koga ducuramye. Ndi kunywa iki se ahubwo ndi kurya iki? Ariko uduhaye waba iki ubundi? Uduhaye waba iki? Kandi ubejo wajya kumva ukumva ngo muze mujye kuhumeka ngo neza urwango ngo mbahaye nabi iki, mbimye nabi iki. Kuko iyi ntacyo byagutwara. Muno nta kintu ndi kurya. Dore hari igihe abantu bavuga ngo muno wenda ngo hari amandazi y'abarimo, iri ni irindazi. None se wowe Uduhaye wabike? Mbimye nabiki se? Mbimye nabiki? Noneho uduhaye wabike? None njye mbimye nabiki nyine, ndababaza, mbimye nabiki? Uduhaye ntacyo waba, natwe uduhaye tukakira tukarya ntacyo Ntacyo twaba. twaba. Rero Hari kubw'iyo ikibazo? mpamvu waduha. Nanjye mbimye ntacyo mwaba, niyo nabaha ntacyo naba, urikumva? Ariko sinabaha ibyo bafite. None se ubu njyewe mbabwire ngo njyewe ngiyi ni mukara? Tuvugishe ukuri. Niho Abanyarwanda Ubu iyi bageze. ni mukara. Ubu njyewe nkubeshe utabisha ku mango yawe, iri ni irindazi? Ha. Niko mubaye yose. Hari irindazi ufitemo hano? Ntari. Hari mukara ufitemo hano? Ntari. Nose nabahe? Ntayo. Oya, reka tugire, oya, reka. Oya, reka dufate ko ari ntabyo. Oya, reka, oya, ariko. Reka tubifate ko ari ntabyo. We, nta nabyo kuvuga ngo ntabyo, ubu ntabwo amazi gakiri gagana. Njyewe ndabaza Ibintu ngo byanyu. ubu ruguru uru uri kureba ngaha ngaha, uru Rwanda nimbi ubu iyo ubushyikiri muzatora Perezida Paul Kagame. Ubu ngubu Reka. muri kureba mwabona iyi ngiyi ari teremusi, mukanga iki arimo icyayi. Reka reka, muno twazanyemo irange ryatera ku nzugi. Irangiye banywa ibyo bibaho koko. Baritera ku nzugi n'agafuniko ngaho. Irange ntabwo riza hano. Ibi bintu ndi kubona hano wagira ngo hariho ibinyugunyugu, muno turabizi, witugira injiji. Umugumu hazamo icyayi Hazamo na mukara icyayi. n'ikawa. Dore ikiko nta bwenge kigira, kiri kwisuka irange mu nda mukanya n'igisa ubururu mu nda kiba gisa. Iri range ni iry'ubururu? Oya. Ni iry'icyatsi. Ubu tugiye gukoresha tombora. Reka dutembere turebe. Umuntu ndi kumubwira rati umuntu aba arimo iki, ni amajyane cyangwa ni irange? Amajyane. Kinyweye irange, ni ukuri kw'Imana. Oya, ariko mwakazimaniye abavandimwe. Shyira hano nawe, shyira hano. Nase Shyira hano. njyewe. Shyira hano. Ariko ibi ni iki? Dore ibintu byarahindutse. Iyi ntabwo ari amagikoro. Wumvise ari Muno hazamo irange, muno hazamo irange, ni ukuri muno hazamo We irange. namuvumbuye, iyi tombora twakoresheje. None se urugero aka ngaka ni ka peteroli bavangisha irange do. Aka ni agapeteroli Ariko bavangisha reka irange. twumve, reka tubyiyumve. Noneho iki ni cya masitike, iki gifata ibirahuri. Mbega mwebwe. Ubu nka gutya ndi gushyira ibirahure mu nda, ndimo gushyiramo za fime kugira ngo nyine ibintu bigende mikorobe byose bijye bivamo. Ayayayayaya. Natwe ntajya nko kubeshya, Ubu wabimenya ko nateye irangi mu nda se? Eh? Uyu ndamubwira ntiyumve. Ngo mbe kanyana kanje, umubano twari dufitanye Gurarangiye. Birarangiye. Umwana nakumburaga, ubwo umwana nakumburaga. Aya Oya. mazi yasumaga goze. Amazi g'amazi bavugaga gasumaga ku mateke. Aha. Ubu ntago gari kujana. Ko nanjye ndi umuhanzira, nkumbuye umwana twareranywe. Oya. Ayiweke, nkumbuye umwana twareranywe. Oya. Baba we, nkumbuye Byapfuye. umwana twareranywe. Nanjye ndi umuhanzi, mutazanyinisha. Eh. Kanyabwe kanyabwe naka Rwanda nziza, gihugu cyacu, tuzagubaka, tuzagubaka, ndagukunda. Mbese kandi Twari dutangiye kuririmba. Nanjye ndi umuhanzi. Rero pe musanze nariyo, ariko nyine hari ahantu naringiye, baramwe ujye kugemurira umuntu, ubu ugiye kugemura, ubu mba mbahaye, ariko ugiye kumugemurira. Urudo rw'ino rubondogi, urubondo ruri kwingana bati. Iyi ni inda. Uruno kurutwara Uganda bakaruroga, inzuki zikaguma zikarutara. Iyi ni inda, iyi ni inda kimwe n'ikidomo. Uruno rudomoro. Ta. Uba n'ibijumba urunda, Iki uba n'ibigori naki urunda. nini. Ariko umuntu wabwira ngo agiye kugemurira umuntu, musakuze musakuze musakuze. Rako rwahashe. Oya, ibi ngibi birasubirwamo. Uzi ko tudafashe umwanzuro abantu bazatugenderana. Nusi Nimba kugemura turabivugana. Ujye muri iki. Uragemura iki bamana? Ngiye kugemura. Uragemura ibiki? Ikintu ingemu kiyuhuriye mu muhanda. Yewe. N'uwo cyari kigwaje ntikigiye kumureba. Ubu se arapakiye, mu kanya arabura uko agenda, ejo ngo sindageza da. Mwakitonda nkajya kugemura. Uru rurafigise ingemu, rurayibayuye. Reka mbanze reka kugenda, manze mbaze muganga muri kumva. Umuntu ari gupakira, nta nubwo ari kugira ikintu avuga ngo. Wareka twumve. Reka mwumve. Raka mugaso wavuze ngo umuntu ngo mugiye kumusezerera, nabwo ngo aracyari aho ngaho. Ye, nari mbizanye, none abantu batangiye kusaba, kandi navuze ngo ndamugemurira aze kuza wenda ari kunywaho, none bari gushaka kusaba, none nabimye. None ubu ngubu vugana n'uyu nguyu wumve, vugana n'uyu mubwire. Halo. Habari mzuri muganga we. Kibwire, kibwire. Ubwo yari katoto. Shyiraho porore. Hoparere barayibye, hoparere barayibye. Kakagure kamaze. Oya, ntabwo turi gutukana, nagira ngo nkubaze. Ihangane ufashe pe. Wikoce mu cyumba rimwe, wikata umanuke korodoro, wijugute muri icyo cyumba cya 24. Undebere uwo murwayi ntabwo arimo. Iyi ngo bamwita ngo ni nuza. Silver. Silveri, ngo irindi ni Bosiko. Bosicyo. Ye. Niwumva arahari. Mubwire ngo yihangane, ngo inshuti yagiraga injye muzayirire mu muhanda byarangiye. Mama we, nakundi icyo agwara ubukira. Insawa. Mana we. Akira. Nakubwiye ko njya kumugemurira. Akira. Ngo yaratashye, ngo yaratashye. Ariko Fata. oya, muzabeshya mugereze. Njye reka njya kugemura, reka njya kugemura. Rakada, Akira n'ibyawe. ntabwo byakunda. Akira ngo aya marange yawe. Ayiwe we. Sawa rero, musigarire ku rugo, musigare mundebera. Ntabwo oya. Ntabwo biri kujana. Hoshi. Hari igiye kugemura, ibyo ni akazi kanyu. Basize ku rugo. Hagira ihe nibura hano cyangwa inkoko. Ndabaha ba nyoko. Niko bimeze. Ako nawe reka umbwire. Umbwire ubwe si ibi bintu. Wajya reka umbwire. Ibi bintu nabikubwiye. Wajya umbwira iki? Umbwira iki? Nabivuze ubu iyo tutajyana yari kumva. Yari kuguha iki? None kubera gukurikira umuntu kwawe utumye umuntu Ariko kandi mu gitondo dore nakubitanye n'agasimba karandeba, nanjye nakareba. Utari ikibarade. Karandeba. Utari ikibarade. Ndavuga ngo nawuramuka. Umuntu arapakira nk'upakira dipe. Warangiza ngo tujye gusa, urasaba nde? Urasaba nde? Wajya. Subirayo ugenda urebe ko ari bugufi. Wajya ngo batera umwaka nawe. Oya. Turarinda. Ndi kujya kwa muganga. Genda mo. Sibyo nakubwiye, sibyo nakubwiye. Ariko ubundi watashye. Watashye ngo ugaca izawe nanjye nkaca izanjye. Cyaruguriye. Nanjye ndacepfuye. Turahurira hehe? Njye nongera guhura nawe. Ntabwo Nahuye nawe mu gitondo ngira umwaku. None barabiriye, babiriye. Ose ujye gusaba, ose ujye gusaba. Urasanga n'ubundi. Uraza umbwira ahubwo ugezeyo. Ave njye guhoza. Jya guhoza. Mwabi nini mwe mwebwe muraza kunyira kimande ngo ndagiye mwe ngemura bwa hehe. Sana se nyine. Tayo, tanga mwenyo. Mbese uratomboye.